Ninde rwereza amachance? Nyumvira yani babisi. Ola man. Gasopo. Kandi ibyo bintu ntongere kubimbwira ngewe. Sindi ku rwego rumwe nawe. Uri kunyumvira? Shyara nyumvira nk'iyi babisi wala gusa nkaho udafite n'agapisi, ubanza unamenye n'ibintu ibyo ari byo. Ako ji nta n'ibirenze. Jyewe noneho ujya kureba mushiki wawe yaba hari se demo iryo demo ko narishakaga. Ola man, hatagira n'umuntu ukomeza gusakuriza muri runo rugo. Urumva? Egera hano gato. Cyari bici. Umbwire rero. Gasopo, nongere ngusubiremo gasopo. Ngewe ndi nk'umuntu mukuru mu muryango. Uranyumva neza? Ntidushobora n'umunsi n'umwe kwemera ugarutse mu rugo muri uru rugo. Ako si nawe brother, rero jya ugira ushyiramo n'imiyaga wana. None se niba baje kwivugishiriza icyana kugira ngo nimenyere nuko kimeze, ibyo ni ibintu byatanje utagigiye. Jya uca make no kuvuga, umenye n'ibintu muri kuvugana. Sibyo, ingingo ku ngingo. Umenye n'uburyo ki witwara uri imbere y'umuntu. Uri kumva? Ibi ndi kukubwira sintegereza kubisubiramo. Ubyumve nk'itegeko. Uri kunyumva neza? 70 years old man. Kandi ndabizi neza yuko uwo muri kuvugana umunsi. Yego. Urimo uratega amatwi cyangwa amatwi ntayo? Reka nkubwire noneho, reka kino cyana noneho mpite ngihamagara wumva. Ji jyawe icyana cyanyu cyarampofuse ji. Ubwo rero sinzi ukuntu uri kumbwiriza amatatizo yala yala ngo uzamvuna my nigga. Icyana ni neza my nigga, yeah. Niba afite ubwenge nawe arakwitaba. Wowe gerageza umuhamagare, reka kiriya gifone ngende nkimene. Ji gigira n'ubundi imboga ziri muri kino gihugu ni nyinshi wallahi. Reka mpite nanamurya agahinda. Shit, nigga. You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. Bose mbaraburi muri tayari bereke imboga tujya gutera rengo. For sure. Ah, nibyo. Ahubwo twagiye. Mugende se mutazi ibyo mugiye gukora? Mwebwe mubanze mutuze, mbarabura ukuntu tugiye kugenda tubigenza. Kabisa. Mwe muretse kugenda ariko mva se rero harajya hagenda urumva umwe umwe mbese iyo ngiyo se mwana. Gahunda niyo ngiyo ahubwo. Ewa. Kabisa. Umwana akiza ubanza ahita yimenya, ahita aca agashenge cyana gitera renge. Ay, Urakibonye? Uriya si wa kabisa. Kabisa. Iri demu ni irindi obi kajuga wacu Ni abantu. gitera icyana nye. Ntakereyeho. Ya danje man. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Sister Vikas. Umva se bitore nimba ubibona. Ese kandi. Urabaza iki? Urashaka iki? Nyine urabona n'iki nyine njyewe. Nyine iki? Aha kaniviremo nyine ubwo urandaburije wa kibebi. Umva se muzi n'ikindi se bigaragara ko uwa mbere ari iy'indobo simufata mwebwe se? None se baby biri seriye ko kuranga. Ntabwo ukatira se ufite. Ashobora kuba ari iyi ndobo. Uraje wumva ukuntu agiye kuza dutera kabiri. Twumve nyine. Mwe mwipowe. Umva se n'ikindi gihe uzace n'ahandi bro. Gusa ntari. Ntaribi bro, ntaribi ntaribi. Bibasha se. Kiriya cyana ndakiga tu. Kinjirire. Urimo neza. Njyewe urabizi mba nshyushye bro. Reka ngerageze turebe ahubwo uramubwire we. Ugiye kuturya icyana. Ngiye kubarya icyaha. Se chéri ko yatinze amuhamagare. Reka mbahoboke nyine abajene nanjye mfite ikibazo. Mufate man. How many times will they tell you? Allo? Oui. Ko ntari kukubona se uri he baby? Umva se uretse gato numva icyo uyu muntu ambwira. Genze gute G? Uriya mupeti ni bici ya danje. Reka. Ntayo usore Bici iragukatiye se? Ikuriye sini. Iguteye indobo. Ya danje. Uriya mubebi ndamuzi. Baby bimeze bite se? Obi. Uriya mubebi ni Ndabura yiriye sha. Ariko agenda aje mufate. Utamvugisha man kandi ari Baby se ndi umwana wa so? Yego se. Dada ni wowe ni wowe ni wowe ni wowe. Mbanze kubwira akantu kamwe. Ariko ibyo sinjye ubivuze. Ariko iki? Mva nkubwire muhu wimbangamira. Mva yimukunda umva bigize insazi. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahura. Mwicomokere ntari reka nivire mu gihe. God have mercy gute se G? Man ni insazi bro. Utambwira ko icyana kiguka ati kunkatira gusa se reka ambwiye amagambo utavuga ati none uriya mukobwa nicyo nikubwira cyangwa ubwo winaniwe rero we data babara unyemereze bano bahungu. Akose uyu mukobwa abajama bose bari kugeraho bakaza barakaye yabakatiye ngo ngiye nimugeraho biragenda utera. Okay ntari ikarage G. Mahirwe n'imigisha muhungu wawe. Gerayo mujene gerayo. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ndagukunda we muko. Gakundane na Satani wambabo. Bundi ibihungu babindoze. None se G bigenze umva shumi ni ibisazi utegarire. Nawe baby umubebi yihagazeho man. Darilo. Cyane ndaje nyibatware G bereka ibintu ngiye kwikorera G. Ndaje tubonane. Aro. Umva nyohereza bya 200,000 nyine ubu ngubu nibwo nari nyagira. God have mercy upon us. Bihita birangira mwana. Bya 200,000 bya bintu ariko ushaka vuba vuba. Ku muhanda bagendeye. Noneho bya biceri byanjye 200 ibindi bisigaye ubikwamira aza kunyohereza ni mugoroba. Ntabwo ndi kukubona. Ibyo wakinuwe. Sawa. Baby, fata agapfunsi ariko umva se baby. Ndashaka fone se nkifatira akanemero ukuntu nkihamagarira ikintu nako nkunda. Ni nkuha fone yanjye nkuziheze.